Baptiste TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Ndabashubuje bakunze ba Baptiste TV aho muri hirya no hino. Turi mu kiganiro special vacances aho nubundi dusanzwe dusanga abanyeshuri mu biruhuko ariko noneho ubu ngubu twabasanze mu myiteguro yo kugana mu biruhuko. Aha turi rero ni mu kigo cy'ishuri ryisumbuye rya Bumbogo ryahoze ryitwa ishuri ryisumbuye rya Gikomero riza guhindurirwa izina ariryo ryafashe ishuri ryisumbuye rya Bumbogo mu mwaka wa 2012. Iri shuri rero ni ishuri rigizwe n'abakobwa n'abahungu ndetse baranacumbikirwa. Tubabwire ko kandi iri shuri riherereye muri paruwasi yitiriwe Mutagatifu Pawulo Gishaka. Aba banyeshuri rero aho twageraga mu kigo cyabo twasanze bari guhabwa ikiganiro kijyanye n'imikoreshereze y'imbuga nkoranyambaga. Nyuma y'uko bahawe icyo kiganiro, abanyeshuri bahawe ikiganiro cyo gutanga ubumenyi ku bantu bafite ubumuga mu banyeshuri kugira ngo bave mu myumvire ya kera yo kubaheza hakorwa ubukangurambaga. Ndetse kandi banaganirijwe kuri Caritas n'ubumwe n'ubwiyunge. Ndi muri urwo rwego twaganiriye na bamwe mu barezi, abarimu ndetse n'abanyeshuri batubwira imikoreshereze y'imbuga nkoranyambaga uko bajyaga bayibona ndetse n'uburyo bagiye kujya bayikoresha bakurikije ikiganiro bahawe. Uyu ni umuyobozi w'ishuri Padiri Nsengimana Noel aratubwira byinshi kuri iri shuri. Nitwa Padiri Noel Nsengimana, ndi umuyobozi wa Ecole Secondaire Bumbogo cyangwa ECI Bumbogo. Iri ni ishuri rya leta ariko ryaragijwe Kiliziya Gatolika, Archidiocese Gatolika ya Kigali. Tumaze njyewe ngiye kurimaramo imyaka itanu ariko ubwo tugiye kumaramo imyaka irindwi, rigiye kumara imyaka irindwi riragijwe Archidiocese Gatolika ya Kigali. Ni ishuri ryashinzwe mu mwaka w'1997 rikaba ahangaha ryubatse harahoze ishuri ayangaya yitwa Gaserayi, ariko kubera icyari gikenewe mu cyahoze ari komine Gikomero leta hitamo kurigira ishuri ritanga ubumenyi rusange. Iri ngiri ni ishuri riherereye mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Bumbogo. Kuri ubu ngubu rero rikaba ari ishuri rifite abanyeshuri 684, ni ukuvuga abakobwa 230 n'abahungu 454. Dufite abarimu bagera kuri 45 harimo n'abayobozi b'ishuri. Ni ishuri rero rifite ibyiciro byombi, icyiciro rusange O level, hanyuma n'icyiciro cya elevo cy'amasection. Dufite amasection atanu: amasection scientifique, MCB, MPC, MPG na MCE ndetse na PCB. Murumva ko ari amasection scientifique. Nkomeje rero ku bijyanye n'imyigishirize ubwo iganisha ndetse no ku mitsindire, imyigishirize ihagaze neza. Dufite amashuri, dufite ama computer lab, dufite science lab, nuvuga aho abana biga ama science ndetse na O level bakorera za experience cyangwa experiments, ibyo biga bakajya kubikorera pratique. Rero nibyo bituma imyigishirize igenda neza, mva ko twifashisha ndetse n'ikoranabuhanga ICT. Ubu ngubu ni ingenzi cyane mu myigishirize y'ubu ngubu. Imitsindire rero nayo
navuga ko ihagaze neza ariko turacya ntabwo umuntu avuga ngo yagezeyo turacyashyiramo imbaraga kugira ngo turusheho muri abana barangiza cyiciro rusange tronc commun cyangwa o level baratsinda neza ijana ku ijana ndetse hakaba nabagiramo nabagira amanota ya mbere inota rya mbere hanyuma aba wenda nabagira amanota wenda makeya nabo baba babo babona ibigo ibyo twita boarding schools murumva baratsinda neza muri abarangiza L level cyangwa advanced level nabo baratsinda neza kuko habonekamo benshi buzuza n'abandi bakagira amanota meza atuma babasha kubona za kaminuza zibafata bitewe nibyo bashaka kwiga muri kaminuza mu mitsindire rero nkavuga ko muri rusange duhagaze neza kugira ngo rero imitsindire ishoboke abana batsinde neza nuko baba bitwaye neza discipline tuyijyanisha na education discipline hano ndavuga ko ihagaze neza abana en plus y'uburere n'amasomo baba bagomba kumenya kwitwara neza kwitwara neza ndashaka kuvuga umwana kuba aho agomba kuba ari akahabera ku gihe agakora icyo agomba gukora kandi akaba agaragara neza akaba ari smart niba ari muri sport akaba yambaye nk'ugiye gukora sport niba ari mu ishuri akaba yambaye uniforme ye agaragara neza kandi akora neza icyo agomba gukora abifashijwemo n'abarezi ibyo tubihuje nibyo bituma umwana agera ku nsinzi abana tubafasha no kuzamura impano zabo burya umwana yageze ku ishuri ntabwo abagomba kwiga imibare na physique cyangwa se n'andi masomo gusa hari n'izindi impano baba bifitemo ndetse rimwe na rimwe iyo barangije amasomo ziba zishobora kuzabafasha bazi kuririmba tukabafasha kuzamura impano zabo nanjye ubwanjye nihereyeho nkunda umuziki nkunda gucuranga inanga synthétiseur cyangwa piano ubwo rero turabafasha nabyo bakazamura izo mpano zabo hari abakunda kubyina hari abakunda gukina no sport football basketball ibyo nabyo tubibafashamo kugira ngo nabyo bitume umuntu aba ari umuntu wuzuye kubera ko rero iri shuri ryaragijwe Archidiocese ya Kigali Archidiocese Katolika ya Kigali ubwo nanone umuntu yakwibaza ese ibijyanye no gusenga byo bihagaze gute abana buri gitondo uko batangiye mbere yo gutangira ibindi byose baba bagomba guhera ku isengesho hano rero ntabwo kuvuga ko iyoborwa n'abihaye Imana si ukuvuga ko abana bose barizamo bagomba kuba ari abakatolike cyangwa bagomba no kuba bahindura amadini yabo atari abakatolike abana basengera mu madini yabo atandukanye abakatolike bakajya mu misa abatari abakatolike nabo mu yandi madini ya hano dufite RGPRA dufite RGPRA ubwo ihuza madini protestante ya protestante atandukanye baka abadivantiste umunsi wa karindwi abayisilamu abo bose bagira uburyo bahurira ahantu kugira ngo basenge hanyuma bajya no kuryama ku mugoroba barangije activite zose bagahurira hamwe kugira ngo bavuge isengesho rya nimugoroba si ibyo kandi gusa nka njyewe nk'umupadiri ubutumwa bundi nabwo bugomba kwiyongera ku bwo kurera cyangwa nabwo bugize muntu abana tugira uburyo nanone abakatolike tubategura kugira ngo bahabwe amasakramentu y'ibanze muri uyu mwaka w'amashuri wa 2023 na 2024 twateguye abana ku buryo abana bagera muri 20 bahawe amasakramentu y'ibanze ni ukuvuga batisimu ukaristiya no gukomezwa ibyo nabyo tubibafashamo kugira ngo umwana akure mu bwenge mu gihagararo ariko no mu bumenyi bw'Imana no gusabanira Imana nabyo ni ingenzi cyane turi mu mpera z'umwaka w'amashuri ndetse n'igihembwe cya gatatu abana bagiye kujya mu biruhuko abana barangije amasomo ndetse n'ibizamini uretse aba bo mu wa gatatu no mu wa gatandatu bakomeza kwitegura ibizamini bya leta
ariko bose muri rusange turakomeza kubankadra abategura igisamini cya leta bakagitegura ndetse n'abandi nabo tugakomeza kubankadra kugeza ku itariki 5 ubwo bazataha basubira mu miryango yabo. Ni muri urwo rwego rero abana twabateguriye ikiganiro kivuga ku ikoreshwa ry'i mbuga nkoranyambaga ndetse ubwo harimo ayo matelefone ndetse n'ama televiziyo ikibahuza n'amashusho ndetse n'ibindi byose baba badaheruka kubona hano ku ishuri mbona ubwo televiziyo irahari ariko amatelefone ntabwo tubemerera ko bayakoresha. Byumvikane ko rero umwana nagera mu biruhuko azahita asaba umubyeyi telefone maya telefone yanjye ahita ajya kuri za YouTube n'ahandi n'izindi mbuga nkoranyambaga. Twateguriye rero abana ikiganiro kijyanye n'ikoreshwa ry'ibyo bikoresho ndetse n'imbuga nkoranyambaga kugira ngo kibafashe kumenya gukoresha neza ibyo ngibyo bazahura nabyo. Abana urubyiruko cyane cyane iyo bakoresha imbuga nkoranyambaga hari igihe bashobora kuzikoresha nabi bikaba byabangiriza bigatuma ya mico myiza bakuye ku ishuri ndetse n'ababyeyi babifuzaho bayitakaza kubera ibibi barebye bakuye kuri izo nkoranyambaga. Ikiganiro twabateguriye kibafasha kumenya kuzikoresha neza, kumenya kureba ibibafasha, ibibigisha, ibyiza, ibituma baguma mu murongo mwiza, ibituma bunguka ubumenyi. Ni cyo ngicyo ikiganiro kigamije kugira ngo amatelefone bazayakoreshe neza ntabe yabangiza ngo atume bangirika mu myifatire. Ababyeyi rero turabasaba nabo kuzabibafashamo kuko ubumenyi bwo turabubaha ariko ababyeyi bagomba kubibafashamo bakabakurikirana bakamenya uburyo bakoresha amatelefone bakamenya ibyo bareba mu matelefone yabo. Ababyeyi turabasaba kuzabitaho niba batererane bakamenya kubagenzura babafasha kugira ngo bitware neza mu biruhuko batazagaruka ku ishuri barangiritse baraye abandi bandi cyangwa baratakaje n'uburyohe bwo kwiga. Imbogamizi turazibona umunsi ku wundi. Urugero dufite hano computer lab mvuga ni sale ibirimo za mudasobwa aho bigira amasomo yose ajyanye na ICT. Iyo bagiyemo biba bigoye kuba kontrola harigiye mwarimu yibwira ngo ibyo abigisha nibyo byonyine barimo ariko nk'umwana warangaraho gato ukabona yafunguye yigiriye kuri za izo za Facebook yatangiye gucatingana n'abandi bantu utazi yigiriye yafunguye izo za YouTube yigiriye mu ndirimbo ibintu yatandukiriye yagiye mu bitajyanye n'isomo wahagira amahirwe wenda akaba ari indirimbo wenda nziza ariko hari indirimbo ziri educative zigisha hari n'indirimbo ariko burya zidafasha urubyiruko cyangwa se n'andi mashusho nayo adafasha urubyiruko amashusho abarimo amashusho y'urukozasoni cyangwa n'ibindi yangiza umwana mu mutwe. Ibyo ngibyo turabibona muri za computer lab bikatwereka ko umwana yagiye mu biruhuko akagira amahirwe yo kubona iyo computer ye iri connecte ya internet ko rwose ababyeyi abarezi cyangwa ababyeyi batamubaye hafi bakamutererana yakwangirika agakoresha nabi ikoranabuhanga aho kugira ngo rimwubake rikamusenya aho kugira ngo yige ariko aryifashishe yiga yiyungura ubumenyi akaryifashisha yisenya. Ibyo rero ngiyimpamvu ituma dutekereza guhugura abana kugira ngo bamenye gukoresha neza ikoranabuhanga. Turashimira ubuyobozi bwa Patches TV
n'abanyamakuru ba Patches TV kuba baremeye kuduha umwanya bakaza guhura n'urubyiruko rwacu n'abanyeshuri bacu. Turabashimira cyane kuko ni iby'agaciro, uretse no kuduhugura gusa ubwabyo. Iyo umunyeshuri abonye umuntu wanyuze mu nzira nk'izo yanyuzemo, ubwabyo naho yaba nta kindi kintu avuze, akamubona imbere ye, akamubona ari gukoresha iyo kamera, akamubona ari gukora ibi n'ibi, ubwabyo bituma icyerekezo cye atangira gutekereza icyo azageraho. Niba ari kwiga urugero MPC, muri MPC harimo computer, nanjye nzakora kuri televiziyo. Niba yiga MCE naho harimo computer, akavuga ati nanjye nzabigenza gutya. Cyangwa se nta umenya inzira Imana inyuzamo umuntu, ariko ibyo ari byo byose twese tuba dukeneye izo model cyangwa abantu b'icyitegererezo, amplisi yo kubona abarimu no kubona n'abandi bantu surtout muri shomaje muri iki gihe bategereje kujya mu biruhuko. Turabashimira rero cyane, turashimira n'ababyeyi baba baraduhaye abana babo kugira ngo tubarere, niyo patience bagira n'icyo kizere baba badufitiye, nabo turabashimira. Ku mwanya w'ibanze tugashimira leta yacu y'u Rwanda ishyira imbaraga mu burezi ndetse ikaduha n'iby'ibanze byose bikenewe. Koko ikoranabuhanga ubu ngubu ririfashishwa cyane mu burezi, ni turi ibanze mu gutanga uburezi. Natwe rero hano dufite amashami ya MC nuvuga imibare, computer ndetse na economy, tukagira n'ishami rya MPC ni ukuvuga imibare mathematics, physics ndetse na computer. Ayo mashami rero yombi abana bayiga bishimye. Dufite computer lab iri equipe, tukagira na internet. Ubwo rero muri ayo mashami yombi abana barahifashisha cyane, ariko sinabo bonyine n'abandi no mu yandi mashami bajyamo kugira ngo bakore ubushakashatsi. En plus y'ibyo bahabwa n'abarimu, bagire n'ibindi n'ubundi bushakashatsi bakora kuri internet, dusangaho ibitabo, dusangaho byinshi bifasha mu kwiga. Umwana rero iyo afite computer iri connecte à internet, aba afite bibliothèque y'isi yose, niko navuga. Ubwo urumva elevo na olevo ikoranabuhanga turaryifashisha cyane, riradufasha cyane. Ndetse si nibyo byonyine, n'abarimu iyo bigisha abana abarimu bacu nabo barasobanukiwe. Si abigisha iryo somo rya computer gusa, ahubwo n'abigisha andi masomo yose, amasomo ya science, amasomo ayo twita social studies n'andi masomo yose atangirwa hano, nabo bifashisha ikoranabuhanga. Nk'uko mwabibonye, hari amashuri amwe n'amwe mwagezemo mubona umwarimu ari kwigisha aprojeta, akoresha projecteur, afite computer, afite content muri computer ye ayiprojeta abana, komsa isomo rikihuta ntiritinde. Murumva rero ko ikoranabuhanga ni ingenzi cyane mu myigishirize y'iki gihe. Ibyo rero bituma koko u Rwanda ruzabona umusaruro uturutse mu burezi ufatika mu gihe kizaza. Ikoranabuhanga riradufasha cyane. Hafasha Imana nawe n'umwe mu barezi bigishiriza muri iki kigo, nawe yagize icyo tuganiriza kuri iri shuri ndetse n'abanyeshuri yigisha ubwe ku giti cye. Nkurikije uko nasanze hano, nasanze ishuri ari rito ugereranyije n'umubare w'abana bari bafite. Muri 2010 nasanze hari abanyeshuri 300, ubu ngubu tugeze ku banyeshuri 684. Ugereranyije uko abanyeshuri bagendaga biyongera ku ishuri ritera imbere, ryiyongera mu nyubako, ni nako n'ibikorwa bifasha umunyeshuri myigire n'imyigishirize nabyo byiyongera. Mu bijyanye rero n'imyigire n'imyigishirize uko itera imbere,
hano muri kuri secondaire Bumbogo mpereye uko nagisanze nasanze dufite ama section abiri arimo Hege na Mege haziraho n'indi section ya MC computer imibare na economy ariko muri imyaka itatu ishize habaye uko duhindura ishuri ryabaye rya science udufite combination cyangwa se ama section atanu ya science harimo MCB PCB MPC harimo MPG na MC hakaba na Hege nayo iri kurangiza umwaka umwe usigaye umwaka wa gatandatu muri rusange iki kigo gifite ibigo byo gutsindisha cyane abana bacu baratsinda yaba ari troncome yaba na section troncome abana bacu batsinda ijana ku ijana abana bakabona boarding nziza bifuza bitewe nuko namata abayazamutse no mu myaka yashize twagiye tugira abana bagira amanota ya mbere twigeze kugira nk'umwana agize amanota ya mbere muri shimi mu gihugu hose mu mwaka wa 2017 mu mitsindire y'abana bacu rero nubwo troncome naho baratsinda muri section naho abana bacu bose barakomeza bakageza no ku rwego bose babona bourse bakagira diplome nziza bakabona bourse bakabona kaminuza bigamo ubwo ndavuga mu ma section atandukanye harimo Hege Mege na MCE kuko niyo ma section dufite yarasanzwe ubu ngubu abana ba bo mu yandi ma section ama science nkuko nababwiye bakaba bageze umwaka wa gatandatu nabo dufite icyizere ko bazatsinda nkuko tubifite muri twebwe hano mu ishuri hano muri kuri secondaire Bumbogo dufitemo icyo nakwita gashya ko kubaza abana dufite abana bagitangira turababaza muri beginning test abana buri wa mbere bagira ama test atandukanye abafasha guhora batyaye mu bwonko dufite uburyo abana bacu bagenda babonamo ibintu bibafasha mu myigire n'imyigishirize nk'umwari mwigisha mu mwaka wa gatandatu abana bacu tubitaho mu buryo bwose bushoboka tubashakira ibikoresho bibafasha bituma bahora igihe cyose baryaza ubwenge kuri iyo mpamvu rero abana bacu baratsinda bakagira diplome bakuzuza muri ayo ma section yatangiye gukora yakoze kera uretse ayo atarakora nayo dufite icyizere ko azakomeza ikijyanye rero muri rusange n'iterambere ryacu mu myigire n'imyigishirize hano ishuri ryacu uko rigenda imyaka iza rigenda ryiyongera ritera imbere twageze hari ibyumba bikeya tubona ari ma section make ariko uyu munsi wa none dufite ibikoresho cyangwa se ibikorwa remezo bifasha abana bacu mu kuzamura rya rime ry'uburezi dufite ibyumba bibiri bya computer science birimo computer zirenga ijana zifasha abana dufite lab cyangwa se ahantu laboratory abana bakora ubushakashatsi bakora ama experience ibyumba bibiri ku ma section ya MCB PCB na MPG ubwo ni physique chimie na biology kubijyanye rero ndacyabwira uburyo duteza imbere uburezi abana bacu bafite amahugurwa ahoraho bitabirira ama competition menshi ashoboka harimo ayindimi za debates zitandukanye harimo aya business harimo aya science nka MC MZ ni competition ifasha abana mu mibare international bazana ibibazo abana bagasubiza noneho bakabagereranya n'ibindi bigo ariko abana bacu baratsinjana kwijana tugira amahugurwa menshi ajyanye na REB yaza kuduha amahugurwa menshi ajyanye n'uburyo twakoresha ICT mu myigire n'imyigishirize yacu ari nabyo bitanga umusaruro bituma abana bacu bahora ku isonga ry'imitsindire ibindi rero bidufasha mu myigire y'abana dufite amasorti y'abana bakora hanze y'ikigo mu buryo bwo kubongerera cyangwa se gukarishya ubwenge mu bijyanye n'iterambere ry'ishuri nko nabivuze harimo inyubako harimo za dortoirs harimo abana barira bafite amafunguro hari uburyo bwinshi cyane budufashiriza abana hari ikindi navuga mu isuku n'isukura ubu dufite filters naho tuyungura amazi abana banywa amazi meza bidufasha mu myigire mu buzima bwiza dufite ibibuga by'imipira byinshi bitandukanye ntago byari bisanzwe ariko
aho ikigo giherewe kiriza gaturika hari innovation zigenda ziza bubatse ibigori bubatse rero ibibuga bifasha abana bacu kwidagadura bityo bigatuma imitsindire yabo igenda neza mbese mu rusange n'ubuzima bwiza ibyo rero byose bituma muri rusange abana bacu bahura batyaye bakagira imitsindire myiza iterambere ryacu turikesha leta yacu y'ubumwe aho mu myigire yacu icyambere baduha amahugurwa ariko banaduha baduhaye computer kuvuga ngo ya gahunda ya leta ya computer kuri mwarimu yatugezeho bivuze ngo abarezi bacu uko turi 37 twese dufite computer dukoresha mu myigire myigishirize yacu hababwira ko dufite na wifi dukoresha bivuze ngo ikibazo cya ICT hano nta kibazo muri rusange rwose mwadukoze ahantu mwadushimiye aho haturyaga kira kiganiro cyaje ari ngombwa nkurikije ibyo twakuyemo ni byinshi cyane nange nk'umurezi hari ibyo nabonaga nk'ikibazo nyine kuri njyewe wenda social media zishobora kuba zanjyana aho ntagombaga kuba ndi cyangwa se kaba zankontrola muri iki gihe kiganiro rero cyambere cyiza cyabambere nyirakamaro cyanyeretse ko hari ibyo ngo hari umwanya ngomba gukoresha hari ibyo ngomba gukora hari nibyo ntagomba gukora hari ikiganiro baduhaye cya nkoza hano ku mutima aho zira servers zibika zikabika ama videos zikabika ibintu byose urebye bikazaba byazaza nyuma muri background yawe bikaba byatuma ubura amahirwa amwe namwe cyangwa se ukayabona icyo rero ni ikintu kingira akamaro cyane ikindi ku banyeshuri wenda ni urugamba twarwanaga umwana warangaraga ukabona yagiye kuri YouTube ukabona yagiye kuri zindi social media ubwo rero kira kiganiro cyadusigiye ibintu byinshi kandi cyadufashije mu myigire yacu nicyo tugomba gukora mu gihe kizaza nyuma yuko tucyumvise mbo inama turi bihe ababyeyi dufatanyije kurira mu byukuri tukaba nabagira inama yuko aba bana bacu uko tubabahaye baza badusubiza uko tubabahaye kuko hano ku ishuri dukora uko dushoboye tukabarinda ibyonyi yaba ari ibyo bya ICT n'ibindi ubwo turasaba ababyeyi ko nabo muri biruhuko bashyira akabo bagakontrola ibyo bana barakure uburyo bakoreshamo internet bagakontrola uburyo itangamo umusaruro atari uko bazayibabuza ahubwo bazabigisha bakababa hafi mu mikoreshereze ya iyo internet hano rero dufite uburyo tuvuganamo n'ababyeyi bijyanye na nizo social media nkuko nabivuze dufite groupe WhatsApp muri buri kiciro mu wa mbere mu wa kabiri muri buri class noneho icyo kiciro kikaba gihagarariwe na class teacher w'iryo shuri akariwe utanga amakuru ari naho ducisha note cyangwa se ibyo dushaka amahumu wake noneho tukaziha ababyeyi bakaziha abana dukurikije rero kuri social media n'ubundi twazifashisha kugira ngo dukangurire ababyeyi bakurikirira abana muri ibi biruhuko bitoroshye ko abana ni abana n'urubyiruko kandi social media nizo cyo kiyobyabwenge gisigaye kiri hanze ahangaha ariko numva ko ababyeyi nabo badufashije nk'uko natwe tubikora byagenda neza aba ni abanyeshuri biga muri iki kigo nabo baravuga ku bijyanye n'ikiganiro bahawe ndetse baragira n'inama bagira bagenzi babo n'imyitwarire uburyo bazitwara muri ibi biruhuko bagiye gutangira nitwa Iratabara Obedi niga mu mwaka wa gatanu mu ishami ry'ubugenge ubutabire ndetse n'isomo ry'ubuzima muri rusange iki kigo cyacu kiratsindisha cyane nkanjye nivuzeho natangiriye hanga mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye kugeza ubu ngeze mu wa gatanu mu wa gatatu twaratsinze neza bitewe n'ukuntu ikigo cyacu kitwitaho abanyeshuri bose guhera mu wa mbere kugera mu wa gatandatu bitabwaho ariko cyane cyane abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu no mu mwaka wa gatandatu bitabwaho birushijeho cyane kubera ko bitegura gukora ikizamini cya leta muko twitaho rero baduha dokima zihagije zidufasha mu myigire yacu muri vakansi bakadugurira kwiga tukazitanya ku mateste za beginning teste buri tamu itangiye none na hagati baduha teste buri cyumweru zidufasha mu kwitegura kandi bakatubaza ibibazo bisa nk'aho bikakaye kugira ngo bidutegure ku kizamini cya leta nk'ubu nesa ikizamini cya nesa gitambutse twakoze abiga mu wa gatanu no mu wa kane no mu wa mbere no mu wa kabiri twasanze nyine byoroshye cyane kubera ko twakoze amateste menshi akomeye tugeze tubona biroroshye
ngo nyine tukagira umusaruro uhagije kandi ushimisha ikigo cyacu ndetse n'ababyeyi bacu. Ikigo cyacu kandi ntabwo ari iby'ingo byo gusaba, twemerera umwanya wo kugira access muri lab. Tugira access muri lab, ubwo bivuze ngo turagenda tugasacenga ibintu tubona tugasobanukiwe neza, bikadufasha mu kumenya neza ibyo twiga ndetse no kubyumva birushijeho. Ikindi kintu tugira za laboratwari za science. Za laboratwari rero ziradufasha cyane mu gukora za experiments zitandukanye. Nk'urugero nyine twiga za science PCB physique, cyane cyane dukora experiments zitandukanye na biology turazikora muri lab. Ndetse tugira n'umwe tujya ku bitaro twagiyeyo twe turi mu wa gatanu ibintu bitandukanye, buri kumwe byose nidufasha kugira ngo tugire ubumenyi ndetse n'ubumenyi ngiro tugiye n'ubukesha bitwiga byose. Uyu munsi rero twagejeje ikiganiro kinini ikoranabuhanga. Nanjye ubwanjye nabonye nungutsemo byinshi bitandukanye. Nk'urugero nabonye ko ibintu byinshi bitugose nk'urubyiruko ni byinshi cyane kandi bishobora kwerekeza ahantu habi cyane. Ubwo rero nyine namenye yuko dufite ibyo byinshi, ariko tugomba kwitiramo ibyiza, ibyiza byatwaka kandi byadukomeza. Ubwo rero nyine nungutse yuko tugomba kwita kuri ibyo byose tukabikoresha, ariko tukamenya n'ukuntu tubikoresha tugashyiramo n'ubwenge. Ikoranabuhanga ni ryiza cyane, ryagufasha kugeza ahantu kure cyane, ariko nanone urikoresheje nabi rya kugeza ahantu habi cyane hari ndimuka. Inama nagira urubyiruko nkanjye ni uko mwakoresheje ubwo ngoranyambaga, ariko mukazikoresha mu buryo bwiza. Kuzikoresha mu buryo bwiza harimo kuganira nk'abanyeshuri tujya muri vakansi. Wenda ngiyeho niga dufite dokima twahawe na mugenzi wanjye, ahubwo afite dokima bahawe zafasha mu myigire yabo. Ngiye nabashikariza bagenzi banjye abanyeshuri, mujye mukoresha imbuga nkoranyambaga muganira ku masomo, mureba dokima wenda babonye ahandi ku kindi kigo, mwe mudafite ariko bazikoresha zikakungura mu myigire yawe ukagira ubumenyi buhagije, zikagufasha cyane. Ikindi kintu ni uko mwazikoresha mujyanye inama muganira musabana, atari ku bintu bibajyana kure y'imyitwarire myiza. Hari abazikoresha bikaba ari ibintu bigayisha ndetse ikabujyana no bikabyatuma najya muri za gereza. Barahari benshi bajya bafunga kubera ibintu bajya na postingaho, ariko ndabagira inama mwebwe mujye muzikoresha neza mu posting y'ibintu byubaka. Sho nishyo ijambo ry'Imana rifasha abantu, ibyo byose ni ibintu gukoresha neza zibongoranyambaga. U Rwanda dufite ndetse n'isi yose, abantu bakuze, abantu bamaze ejo imyaka 30 nibo benshi bafite n'ibintu byinshi bitandukanye, bafite amazu bageze ku iterambere rishyitse. Naho twebwe urubyiruko turacyari nyine kwiga, turacyari gutera imbere. Kubivuze ngo nyine iminsi irimo tuzabeshwaho n'ubwenge cyangwa se n'imitwe yacu, ibyo dufite mu mitwe bizatubesha mu minsi iri imbere. Ubwo nabagira inama mwe kwishuka ngo mutekereze ko ibi byose ababyeyi bagiye bagiraho ubutaka bugihari, hari imirage bazaduha nayo keretse iri shuri. Keretse iri shuri twiga, ayo masomo twiga niyo azatubeshaho mu minsi iri imbere. Ubwo nababwira ngo bigerageze nubwo bigoye kandi biruhije, ariko ikintu cyose kigoye ntikigeze umuntu hantu kure cyane. Abantu bose bajya bagira ahantu kure cyane, bajya bigonga byinshi bakareka byinshi kugira ngo bagire ahantu hakomeye. Ubona abagira inama abagenzi banjye abanyeshuri, nubwo nyine dusoje ikizamini kijya mu biruhuko, ariko ntabwo amasomo arangiye, aracyakomeje. Icyo masaba rero ni ukugerageza mukiyiba kugira ngo mukomeze nyine kugira ubumenyi n'ubumenyingiro bwinshi mushya mu mitwe yanyu, kuko byo zatubesha imbere mu minsi iri imbere. Nanjye nitwa Umwari Nadine, niga mu mwaka wa kane MPC hano mu kigo cya IC Bumbogo, imibare, physique na computer. Nk'uko mubyumva ko niga mu mwaka wa kane, ndi umwana mushyashya hano muri kino kigo, ariko mamaze umwaka hari ibyo byinshi maze kumenyera. Nyinjira hano mu kigo, ikintu cya mbere nabwiwe ni uko kugira ngo ubashe kubaho neza hano muri IC Bumbogo ugomba kumenya ibintu bitatu, aribyo ko ugomba uje kwiga, gusenga ndetse no kurerwa. Muri ibyo bintu bitatu hari byinshi namaze kwakiramo, nko gusenga, kuko hano dusenga buri munsi mu gitondo mbere yo gutangira umunsi wacu, saa sita tujya gufata amafunguro ndetse no kuwusoza nimugoroba. Nkanjye nk'umwana w'umukobwa ntago nari nsanzwe niga mu kigo kivanze abakobwa n'abahungu, gusa ngeze hano naje kwiga muri mix. Hari byinshi mu ndangagaciro nigishijwe n'abarezi bacu ndetse n'abandi badufasha buri munsi. Twabwiye ko umwana w'umukobwa ari umwana ugomba kugira indangagaciro, harimo kwiyubaha ndetse no gukora ibintu byafasha abandi bantu. Muri ibyo ngibyo hano dutozwa gukora amasuku,
buri munsi mu gitondo tusena nimugoroba dukora amasuku haba ku meza iyo tumaze gufata amafunguro abakobwa tuba dufite inshingano zo gukora amasuku ndetse no kwita kuri basaza bacu ni kuvuga ngo iyo turi mu ishuri ni wowe ushinzwe gukora isuku mu ishuri ntago warindira ngo musaza wawe nubiye guhaguruka afata umwe yuhari nizo ni zimwe mu ndangagaciro dutozwa hano tugira icyumba cy'umukobwa aho umukobwa ashobora kugira ikibazo bakakujyanayo ibibazo by'abakobwa biri bigendeye ku buzima bwe bwite bakakujyanayo bakagufasha kuko mu bayobozi bacu hano dufite havanze nabo barimo abayobozi aba kitsinagore ndetse n'ikitsinagabo tujyana matrice utwitaho kuvuga ngo iyo ugize ikibazo ntago wagira isoni zo kujya kumubwira ikibazo cyawe kuko mubana mu buzima bwa buri munsi rero inama nagira nanjye abakobwa bagenzi banjye haba bari ku mashuri ndetse n'abagiye bari mu rugo ni ukumenya ibyo kwitwara neza nk'umwana w'umwari ndetse w'umunyarwandakazi mu isomo rya history na cyangwa se amateka twize kwigira ku mateka tukabaho uyu munsi twitegura kuzaba hejo hazaza heza muri ibyo ngibyo ahahise abakobwa ntago bahabwaga ijambo ariko ubu ngubu twahawe ijambo ariko ibyo ntago bivuze ko tugomba kwitwara nabi ngo tujye kurenga ku mategeko kuko twahawe ijambo rero inama nabagira ni ugukoresha iryo jambo twahawe twerekana ko dushoboye kandi dushobotse so as to help the others who cannot understand Kinyarwanda language and by the names of Umwari Nadine I'm a senior four student here at AC Bumbogo. I study MPC as a combination. I'm in senior four. So here at AC Bumbogo, we have three, like when I came here, it was very hard for me to literally be able to accept the changes that happened to me as I was coming from O level at a different school. So the first thing that was very hard for me was to accept that I have to go to pray each day. And I have to be like around boys as I was studying in a single school. But all of that changed as I was given time to be spoken with and our leaders helped us each and every day and gave us rules and regulations that would support us during the daily and the whole week. So as a woman or a girl or a female, I would like to tell all the other girls to be a girl. It does not mean that you have to be to do things that are not allowed. Being a girl is like a symbol which shows you that you are an example to others. So if you are a girl, you should be exemplary to the younger and the old people or even the ones in your age. So as we are going in the holidays, these holidays should be memorable for you. I would like to give you a brief explanation about the current meetings we have been through here at school during this time of after exams. So they told us that social media are becoming very, like they are becoming drugic to youth. So as youth, we are going in the holidays. I should give you an advice to do whatever you are told to do and do what is acceptable as a random girl or another girl who is watching this show. So you should be able to manage your time around social media and know what to do on social media at the right time. Because social media is becoming a very big problem to youth as they are showing us things that are not good for our health or our daily lives. So use social media to develop your skills and knowledge during this period of holidays and help your parents to not worry about you as you are old enough to take care of yourself. Merci, je m'appelle Deborah Ohiriwe. Étudiante à l'école secondaire Bumbogo. Je me tiens ici pour vous annoncer comment notre journée est. Aujourd'hui, nous avons eu les visiteurs venant de télévision de Pachis et nous avons eu les différents avis. Nous avons entendu comment la télécommunication avec la technologie nous aide à faire beaucoup de choses dans notre vie. Et avec ça, nous avons eu les conséquences négatives et positives qui viennent après utiliser la technologie comme information et communication technologie. Après ça, nous avons eu comment on peut l'utiliser effectivement. Et pendant les vacances, on va y aller dans les vacances. Ça, c'est là où on va utiliser la technologie effectivement. Ça, c'est pourquoi je vous avise les jeunes, les garçons et filles, les élèves d'école secondaire Bumbogo et l'autre qui venant de l'autre école au Rwanda, vous pouvez utiliser la technologie effectivement pour que vous allez avoir beaucoup de conséquences positives mieux que les conséquences négatives.
Ça, c'est pourquoi je vous dis que vous pouvez utiliser la technologie pendant les vacances, vous pouvez voir les événements importants essayant de voir tout ce que vous entoure et tout ce que vous venez de vous importer dans votre vie. Et les jeunes personnes et bien les adultes, je vous avise d'utiliser la technologie effectivement pour que votre vie sera le meilleur que jamais. Mazina yitwa Mugabe iradukana Pacifique niga mu mwaka wa gatanu ishami ry'imibare ubugenge ndetse n'ubumenyi bw'isi aho niga mu ishuri ryisumbuye rya Ecole Secondaire Bumbogo. Kuri uyu munsi twahawe ibiganiro byinshi byatwunguye mu byerekeranye n'ubumenyi nk'urubyiruko ndetse n'uburyo bw'ikoresha dukoreshamo ikoranabuhanga. Twungukiyemo byinshi aho batuganirije ingaruka z'ikoranabuhanga dukoresha nk'urubyiruko, ingaruka zabyo, ndetse twigiramo byinshi cyane byerekeranye n'ubuzima bwacu ndetse n'icyo ikoranabuhanga rizatuzanira mu gihe cy'ahazaza. Mu masomo twafashe twabonyemo ko ikoranabuhanga rituma urubyiruko rusubira inyuma mu byerekeranye n'ubuzima bwo mu mutwe ndetse rukabigeraho ndetse rikagira ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'urubyiruko ahazaza. Tukaba twagira ngo rero muri aka kanya buri muntu wese uduteze amatwi ndetse udukurikiye amenye yuko ubuzima bwacu ari bwe uri mu biganza. Akenshi nk'urubyiruko dukunda kugira icyo nakwita nk'ibishuko byinshi bitandukanye bishobora kutuyobora mu nzira mbi, cyane cyane bitewe n'ikoranabuhanga ndetse na internet dukoresha muri iyi minsi. Tukaba twagira ngo rero buri wese ku ruhande rwe abashe kumenya ikimukwiye, amenye uko azigenga yaba none ndetse no mu buzima bwe. Ikoranabuhanga ni ryiza ku ruhande rumwe, ridufasha mu masomo yacu, kadufasha mu itumanaho, kadufasha mu kongera skills z'ibyo tuzi ndetse rikanadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi mu byo dukora. Ariko mu zindi nyigisho twahawe nuko ntabyera ngo nde. Niyo mpamvu ikoranabuhanga rimwe na rimwe hari aho rigomba kugera rigakoreshwa neza kugira ngo umuntu ku giti cye azabashe kugira icyo yimarira kandi akimarire akoresheje ikoranabuhanga ndetse naryo ritamwangije. Turagira ngo rero urubyiruko twese muri rusange icyo dushishikarizwa ni ugukoresha neza ikoranabuhanga ndetse n'ibikoresho byayo byose kugira ngo no mu gihe cy'ahazaza tuzabashe kuba ab'umumaro mu byo dukora byose. Karori Komeza Usenge ni umuyobozi wungirije uhagarariye abafite ubumuga bw'uruhu mu Rwanda. Uyu munsi icyari kigenderewe cyane cyane kwa rw'ubu kugira ibyo twigisha abantu bafite abanyeshuri mu kino kigo ku bintu bijyanye n'imyumvire abantu benshi bafite ku bantu bafite ubumuga muri rusange, tubasobanurira ubumuga ni iki, ese imbogamizi umuntu ufite ubumuga ashobora guhura nazo ni izihe, ese ibyiciro by'abafite ubumuga ni ibihe, bikenera iki, bibakeneye iki nk'urubyiruko. Icy'ingenzi kwari ukugira ngo abanyeshuri bagire kuri ubwo bumenyi mu myitwarire ya buri munsi bahura n'abantu bafite ubumuga butandukanye, ariko bagire n'amakuru y'icyo abantu bafite ubumuga bakeneyeho, kuko ni mu buryo bw'imyumvire abanyeshuri bari mu bantu bahura n'abana bafite ubumuga baje mu bigo by'amashuri kuhiga, uburyo bamwakira bakibona umuntu ufite ubumuga, uburyo bashobora kumwitaho no kugira amufashe ashobore kwiga. Kwari kugira navuga ikindi kugira ngo bamenye inzitizi abantu bafite ubumuga bahura nazo ejo n'ejo bundi. Umwana ufite ubumuga uwo ari we umunyeshuri nahura nawe mu kiruhuko amenye uko amufata, umenye uko amwitwaraho, yaba mu mabisi hari igihe akenshi uba usanga umuntu ufite ubumuga yinjiyemo abantu badashobora gutekereza ko akeneye kwicara,
kandi leta ubwayo yaratekereje zira ntebe z'abafite ubumuga wari kugira ngo aho bari hose badutangira ubutumwa yaba ku babyeyi iyo ngiye bashobora kuba baheza abana bafite ubumuga bafite mu ngo zabo nibara bavuge ngo umuntu ufite ubumuga nawe afite uburenganzira kimwe n'abandi nawe ashobora kwiga kimwe n'abandi kandi akeneye urukundo kimwe n'abandi bwari ubwo butumwa bugamije icyo kintu cyo kuvuga ngo amazina abantu bafite ubumuga bitwa uyu munsi babita kuko nabo banyeshuri bari mu bantu bita amazina atandukanye abantu bafite ubumuga butandukanye by'umwihariko tukibanda ku cyiciro cy'abafite ubumuga bw'uru kugira ngo nibura nuhura n'umwana ufite ubumuga bw'uru umenye uburyo umufasha umenye ikibazo afite umenye niba muri kwigana mu ishuri umenye icyo ugomba kumufasha yamazina mupfubya yamazina mwambura umuntu wari kugira ngo tubahe ubutumwa bubwira ngo uyu munsi abantu bafite ubumuga bakeneye imbaraga z'abandi bantu bakeneye imbaraga zabo kugira ngo bashobore kuvaho mu buzima bumwe bajye mu bundi. Iyo tuvuze uburezi budaheza naho umuntu ufite ubumuga ubwo ari bwo bwose kuko akenshi hari igihe abantu batekereza ko ubumuga ari ubumuga bw'ingingo gusa ariko najya mbabwira ngo hari ibyiciro by'ubumuga bitandukanye kandi buri cyiciro cyose yaba kutabona ubw'uruhu kutumva abo bose bagiye bakenera ibintu bigiye bitandukanye bitewe n'ubumuga bwabo nabo kandi bakeneye kwaccessing uburezi. Iyo bavugaga ku burezi budaheza rero icyo babashatuga ngo ni ukugira ngo umuntu ufite ubumuga ubwo ari bwose ashobore kwiga mu buryo bumworoheye yigane n'abandi kandi nawe ashobore kwiga ya mashuri asabwa primaire secondaire ndetse by'abakarusha akajyana muri kaminuza nta nzitizi ahuye nazo. Abantu benshi rero ntago batekerezaga buri cyiciro cy'ubumuga inzitizi zihura nazo uburezi budaheza icyo bwari buje gufasha nuko bwarebaga ku byiciro byose by'ubumuga hakorwa iki kugira ngo umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ashobore kwiga yigane n'abandi kandi ashobore gutera imbere ese ibyo akeneye kugira ngo bimufashe kwiga ndetse anatsinde neza ni ibihe nicyo uburezi bwiza uburezi budaheza bwari bugamije kugira ngo abantu bafite ubumuga bahejwe igihe kinini mu byerekeranye n'uburezi nashobore kwiga bagere za digiri zo hejuru. Uyu munsi icyo tukesha nuko ariko inzitizi ziracyahari icyo twishimira cyagezweho nuko hari abantu benshi mubare nyamwinshi bashoboye kuva mu ngo wahezwaga n'umuryango ariko uyu munsi akaba nibura baratangiye ku ishuri baratangiye kujya ku ishuri ariko inzitizi zigihari nuko hari ibigo busanga bigifite ibikorwa remezo biheza nk'urugero ahantu ntihari rampe ku buryo umwana ufite ubumuga bwo kugendera mu kagare hahandi ashobora kutitembereza mu bigo byose ugasanga mu kigo hari esikariye zinjira mu mashuri ugasanga umuntu ufite ubumuga bw'ugufi bukabije ntago ashobora kugera ku kibaho kuko ibibaho babishyize hejuru cyane haracyarimo izindi nzitizi z'uko abantu batarasobanukirwa uburezi budaheza aho batekereza ko kuba wenda haciye inzira hari inzira y'abantu bafite ubumuga bw'ingingo ubwo ngubwo icyo kigo kidaheza ariko no kuvuga ni uburyo bwo kugira ngo ese iki kigo ntihaze umuntu ufite ubumuga bw'uruhu azashobora kwigana n'abandi nta nzitizi babandi bamubwira amagambo amutoteza amutesha agaciro ibyo bintu nibura byaraga byakuweho ese umuntu ufite ubumuga bw'ubugufi bukabije naza kwiga azashobora kwiga ikibaho gihari meziye ziriho azashobora kugera ahandi kuri cya kibaho yigiraho ese umuntu ufite ubumuga bwo kutumva naza mu kigo azabona imyigire azushobora kumva hari umusemuzi w'amarenga kugira ngo ashobore kwigana n'abandi nicyo cyari gikenewe by'umwihariko wena nk'umeze nk'ufite ubumuga bwo kuruhu wena mpagarariye icyo akeneye mu burezi gikomeye ni uko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu adashobora kureba ntabona ku kibaho ntabona ibintu biri kure umwarimu rimwe na rimwe wandika akandika utuntu dutoya kubera ko wa mwana adasobanukiwe n'uburenganzira bwe kadasobanukiwe n'inzitizi ahura nazo rimwe na rimwe azatsindwa ibizamini byo mu ishuri acungire kuri bya bizamini byanditse ku mpapuro ugasanga nabyo ibyo bizamini nibisohoka bazasohora muri karagiteri ntoya amasaha yose amaze agire arangire atagize ikintu akora bitume kwa kundi kutamenya ibyo akenera umwarimu ntiyegere umwana ufite ubumuga amusobanure ngo ukeneye iki kugira ngo kigufashe kugera ku ntsinzi ibyo rero uko batabaza umwana icyo akeneye rimwe na rimwe bishobora gutuma umwana bwa burezi budaheza atabwishimira kuko abona icyiciro cye kitatekerejweho mbere byose ndashimira Kiliziya Gatolika
ko yatanze uyu musanzu kugira ngo abantu bafite ubumuga batahane message ivuga ku bantu bafite ubumuga ishobora gusigasira bafite ubumuga. Icyo nifuza cya mbere ni uko abantu bayoboye ibigo by'amashuri by'umwihariko nka Minisiteri y'Uburezi ishobora gushyira iyi gahunda kugira ngo ubukangurambaga bukorwe mu bigo byose by'amashuri mu Rwanda, kuko ba bana bafite ubumuga niho biga. Abadirekiteri bagire message bagira ku banyeshuri mbere yo gutaha ndetse n'igihe baje mu kigo, mu gihe kugira ngo wa mwana ufite ubumuga naza mu kigo bagire imyumvire bagira kuyo kumwitwaraho, ese uyu mwana yasigasira gute, kuko abantu benshi batakaza amashuri bashingiye ku magambo biswe na bagenzi babo b'abanyeshuri, uburyo babatuka, uburyo bashungera, uburyo babaserereza mu bandi. Rimwe na rimwe hari abanyeshuri bumva babafite ubumuga baza bagahita batakaza amashuri. Icyo twifuza ni uko ubu butumwa bwo kubabwira ku bafite ubumuga ko ari abantu nk'abandi bwatangwa mu mashuri yose, kugira bitazagira umunyeshuri bibuza amahirwe yo kwiga kubera yahohotewe, yatotejwe n'abanyeshuri. Buri kigo cyose kikagira umwihariko, buri karere kose kikagira umwihariko, izi mesaje zigataha mu banyeshuri, zigacengera mu banyeshuri kugira ngo bitazagira umuntu bisubize inyuma. Ikindi ni uko umunyeshuri wagize aya makuru ku bafite ubumuga ashobora ayasangiza n'ababyeyi babo mu ngo iyo batuye, bakatubera ambasaderi beza. Niko abantu bafite ubumuga bazazamuka bafite igikundiro mu banyeshuri, bafite igikundiro muri sosiyete, ndetse bakagira igikundiro mu bana, biturutse yuko abanyeshuri bose nibura bagize amakuru yuko bashobora gufasha umuntu ufite ubumuga muri rusange. Padre Donatien Twizeye Umuremyi, umuyobozi wa Caritas muri Arikidiyosezi ya Kigali, akaba n'umuyobozi wa Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro. Urakoze. Nitwa Padre Donatien Twizeye Umuremyi, abashinzwe serivisi ya Arikidiyosezi ya Kigali ita ku iterambere ryuzuye rya muntu, ikubira hamwe ubutumwa bwa Caritas ndetse na Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro. Twaje hano rero kuganira n'urubyiruko rurererwa muri iri shuri kugira ngo tubatekerereze mu ncamake ubutumwa bw'iyo serivisi yacu, by'umwihariko serivisi yo kwita ku batishoboye, abakene n'abandi bafite ibibazo nk'uko mugenzi wanjye abivuze uhagarariye abafite ubumuga. Hanyuma tukavuga kuri Caritas ariko tukanavuga no kubirebana n'ubutabera n'amahoro, kubaka amahoro mu rubyiruko. Ubutumwa twabahaye rero kubasobanurira by'umwihariko uburyo Caritas, ubutumwa bukorwa na Caritas ari ubwa buri wese, ntabwo ari ubw'abakuru gusa, ahubwo n'urubyiruko n'abana bari mu mashuri nabwo ubutumwa burabareba, cyane cyane ku ngubu bagiye kujya mu biruhuko, kandi iki gihe cy'ibiruhuko niho natwe tugira icyo twita ukwezi k'urukundo n'impuhwe mu kwa munani. Twifuza ko baba muri bamwe bagira uruhare muri uko kwezi. Ikindi ni uko muri iyi minsi Arikidiyosezi ya Kigali turimo turashyira imbaraga mu rubyiruko mu byiciro byose bya pastorali, ibijyanye n'ikenerabushyo rero mu gufasha batishoboye, tukumva n'urubyiruko bazamo, tukabasobanurira rero uburyo mu mashuri barererwamo hakorerwamo ibikorwa bya Caritas ndetse n'ibikorwa bijyanye no kubaka ubutabera n'amahoro. Ibyo nibyo twaganiriye kandi biragaragaza ko bari bafite n'inyota yo kubyumva uhereye no ku bibazo babazaga. Muri iyi gahunda twifuza ko n'ababyeyi badufasha, abana bagiye kujya mu biruhuko. Mu byo ababyeyi bagomba kubatoza cyane cyane mu bukirisitu harimo no kugira umutima wo gufasha abatishoboye, harimo no kugira uruhare mu kubaka sosiyete ifite amahoro, sosiyete irangwamo ubutabera, sosiyete irangwamo urukundo. Ababyeyi rero turabasaba muri kino kiruhuko ko badufasha muri uwo mwitozo, cyane cyane muri uku kwezi k'urukundo n'impuhwe kwa munani. Igihe umwana amubwiye ati nanjye mfasha, njye gufasha bagenzi banjye bafite ibibazo, abyumve vuba, yumve ko ari umwe mu mwitozo agomba kumuha. Byongeye kandi ku bijyanye n'amahoro no kubaka umuryango urangwa n'ubwumvikane, twifuza ko mu gihe cy'ibiruhuko imiryango yacu aho aba bana bagiye gutaha haba hamwe aho bavoma imico myiza, umuco mwiza, indangagaciro z'amahoro, indangagaciro z'ubwumvikane, indangagaciro zituma abanyarwanda turushaho gukomeza umurongo twatangiye
ubwiyunge no kudaheranwa n'amateka tukabashyikiriza amateka nyayo tukabaganiriza mu kuri cyane cyane ku mateka yacu y'abanyarwanda tugamije kugira ngo sosiyete ejo hazaza izarusheho kuba nziza muri make ni ibyo biganiro twatanze kandi byagaragaye ko abo twabwiraga urubyiruko babyumvise hakaba hasigaye noneho kuzakomeza kugendana nabo kugira ngo turebe uko bijya mu bikorwa haba ari aho bagiye mu biruhuko cyangwa se n'igihe bazaba bagarutse ku ishuri dutangiye kugira inzego z'izo serivisi muri iki kigo cy'ishuri ibigo by'amashuri turashimira mbere na mbere abo twakomeje kujya dukorana hari abaduha gahunda nk'uko ishuri ryaduhaye gahunda tukaza ariko hari naho tusaba ko batwemerera tukabasura kugira ngo dutambutse ubutumwa turashimira rero abo tumaze iminsi dukorana kandi muri ayo mashuri ugasanga harimo komite za Caritas hakabamo za club z'umwe n'ubwiyunge club zo kubaka amahoro aho ngaho turabashimira cyane ko badufashije aho tutaragera rero twumva twasaba ko nabo badufungurira amarembo nabo bashaka kubikora ku buryo butandukanye bashaka kudutumiza cyangwa se n'igihe natwe twifuje kujyayo tukabandikira tubasaba ko twifuza kujyayo bakatworohereza ntibagore kuko usanga kenshi bavuga bati umwanya ni mutoya ariko uburezi buriya ni ikintu kigari umwana umurera ku bwenge muri ya masomo tumuha ariko umwana ugomba no kumurera mu muco no mu bukirisitu iyi gahunda tuba turimo rero ni kibigamije igihe dukoranye namwe tubafasha gutanga uburezi bwuzuye namwe turifuza yuko muzaduha uyu mwanya kandi aha uru rubyiruko tuba tuganira aho babyumvise turabasaba ko muzajya mudufasha kugira ngo ubwo butumwa tuba twatanze bukomeze gutanga umusaruro mu bigo tuba twasuye ndabashimiye mwese mwakomeje gukurikira kino kiganiro twizere ko hari byinshi mwungukiye muri iki kiganiro njye wagezaga iki kiganiro ni Anita Mutumwe nka tuzasubira ubutaha Pachis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.